iki Imana yashimye ko aya mateka y'imyizerere cyangwa se umwana umana bwayo nibyo yakoze byose ibigaragariza cyangwa ibikorana n'igihugu cya Isiraheli. Hanyuma inkomoko y'ibyo twizera ituruka muri Kristo Yesu ariko mu buryo bw'umubiri ababwirije bari baturutse he bari baturutse mu gihugu cya Isiraheli. Niyo mpamvu twisanga mu gihugu cya Isiraheli kenshi kuko ni inkomoko y'ibyo twizera. Niho bitangirira ko numurage wasabwa kuri uwabizera. Noneho natwe ubwo twizera rero turisangamo. Twabyanga twabyemera, twabishaka tutabishaka turisangamo. Noneho icyo dukwiriye gutandukanya rero ni iki? Yesu niwe banze ryo kwizera. Ni nawe ugusohoza. None se wizera Aburahamu gute kandi nawe atari yizeraga? Irashaka ko twizera sogokura Aburahamu. Irashaka ko twizera Kristo. Hanyuma tugafata Aburahamu nk'urugero rwa mbere rw'umwizera wahamijwe agahinduka. Ni iki gituma Aburahamu ari sekuru w'abizera? Abandi ntibitwe batyo kandi igitambo cyarejeje Aburahamu na cyarejeje nabandi nukubera iki? Aburahamu aturuka muri India. Sibyo. Nimvuga rero ngo Aburahamu sumwisiraheli mu nyumve. Nukuvuga ngo ubwo bwoko mwitirira kwizera ntabwo ariko kwizera si ukwabo. Umugisha w'isezerano ntabwo ari ukwizera. Ahubwo ni imigisha Imana iha abizera. Ariko ubwo urinde wo kubyara marayika. Yoba no kuyoboka no kuyoboka no kuyoba. Utayobye Satani ntuyoboka Imana. Utanayobye Imana ntuyoboka Satani. Hari abantu bibwira ngo babana n'umugore. Bobo ntago ubana n'umugore. Umugore akubamo nawe umubamo. Niyo mpamvu mbabwire ibi bintu si bibi. Ariko nabwo ni bibi. Gusa si bibi cyane. Ubundi abantu b'Imana bizererwamo Imana. Ariko sibo bizerwa nk'Imana. Kandi benshi birirwa munsi bavuga ati naka yarangushe pasteur wanjye yarangushe. Reka igikorwa na benshi ntigisobanuye ko ariko kuri. None se ubwo bivuze ko yaramugize Imana ye? Reka tureke uwagushije undi. Uwaguye yarafashe kuki? Urufatiro rwawe. Urufatiro. None se ubwo urumva urwo rufatiro ari ruzima? Nababwiye ngo Kristo kandi pasteur nawe nari nzi ko afashe kuri Yesu. Nawe afashe kuri Kristo. Noneho rero wifata kuri pasteur, fataho pasteur nawe afashe. Mugundire byose bya Kristo ariko ntimufate byose by'abashumba. Twe mudufate nka bene so muri Kristo ntabwo turi baso muri Kristo. Kuko ni muri ba data muri Kristo. Ntabwo turi baso muri Kristo. Ubwo ntidufite ba data benshi. Imana ni data wa twese umwe. Mu buryo bw'umwuka nshobora kukurera. Kuko umuntu rera ashobora kurera uwatabyaye. Usaba abantu barumvisera singombwa ngo bumva ahubwo wowe erega nta muntu uri kumvira undi ahubwo wowe urumvishe nta muntu wumvira undi muri ibi bintu byo kwizera kubera abantu umugisha kuruta uko mubasabira umugisha wowe uri kunsabira Imana iguhe umugisha none se wowe uransabira umugisha ntarya kuwugira ni igisobanuro cy'uko nana wubonye waba imbogamizi yawe ngo njya ngusengera ngo uzagira iherezo ryiza. Iherezo ry'ikize. Icyo mwita iherezo. Urupfu n'iki kizaba gifite. Urupfu rwawe nyine uzabe ukiri mu mavuta. Twongere kubasuhuza inshuti zacu mudukurikira muri mu mpande z'isi zitandukanye. Ndasuhuza cyane abantu bakunda uyu mugabo rwose turi kumwe. Bakunda imuvamo bakunda uburyo asobanura ibintu nagiye mbibona mu biganiro byinshi bitandukanye twakoze abo bantu banje kubasuhuza kuko nibo bantu bihutira kuza kureba ikiganiro cy'ibindi tuba twavuzeho mu biganiro biba bikurikiyeho. Ndabasuhuje cyane abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari muri Uganda, muri Congo, muri Tanzania, muri East Africa yose, muri Afurika hanze yayo, abadiaspora badukurikira rwose umwanya wanyu tuha agaciro kuko kumva ngaho ngaho mufite umwanya utari mwinshi cyane iyo mwawushyizemo no kureba ibiganiro byacu rero tubiha agaciro turabibashimira cyane. Uyu munsi turi kuri Nkundagospel ndetse n'ijwi ry'umukanguzi ni amasheni y'ivugabutumwa aca ibiganiro byiza kandi bitandukanye birushaho gufasha umuntu imbere guhinduka
ndetse no gukanguka. Amen. Wose si ibyo ra iwanyu ni mukangura. Exactly. Urumva turabahindura wenda babasinziriye mukabakagura. Okay. Ivanishimwe. Uyu munsi turi kumwe na Evangeliste Anicet niyo mugabo harya na Habiyaremye naryo ni ryawe. Habiyaremye naryo ni ryanjye. Niyo mugabo Habiyaremye Anicet. Niwe CEO cyangwa se nyiri yerekwa rya ijwi ry'umukanguzi. Tujya tumwakira kenshi mu biganiro bitandukanye. Uyu munsi twongeye kugaruka mu kindi kiganiro nacyo twizeye ko kiribuze kubaryohera. Abantu bagukunda cyane ngo usobanura ari amateka ya Isiraheli, usobanura ngo bino bintu by'intambara ni iki, ngo barabyumva. Ariko ngo hari naho baba confused. Nibyo byiza kuko iyo utara confusing ubwenge bw'umuntu ntibusobanuka. Ubundi ikintu umuntu atangira atazi n'icyo ashaka kugira ngo akimenye. Ego. Reka dutangiye n'isengesho kuko numva byahita bigera kure tutariragiza Imana ngo ibane n'abantu badukurikiye ndetse natwe idufashe mu byo tuvuga byose tuborwe nayo. Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye. Tugushimiye kubw'ubucunguzi tubonera muri Kristo Yesu, bwatwegereje Imana buduhindura ubwoko, bwatugize abaragwa kandi buduha ubutware, izina ryawe nirishimwe. Bwaratuzuye tuba bazima. None ubwo turiho tugiye kuganira na bene data kugira ngo ijambo ry'ubugingo rizure, rihembure kandi ritange n'impinduka mu bifatika bigaragara by'inaha mu isi, kugira ngo ritegure buri muntu wese kumva ijwi ry'impanda mu gihe uzazira. Tubisenze ku bwawe tugushimira none n'iteka ryose ku bw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Abantu basoma Bibiliya cyangwa se banakurikirana amateka ya Bibiliya n'ijambo ry'Imana muri rusange bakunze kubona igaruka cyane ku mateka ya Isiraheli ndetse n'ibindi bihugu bizamo bikeya, usanga ari bya bihugu byo muri Aziya cyangwa muri Afurika, ariko nabyo byagize undi mubano wihariye bigirana na Isiraheli. Kubera iki Imana yashimye ko aya mateka y'imyizerere cyangwa se ubumana bwayo n'ibyo yakoze byose ibigaragariza cyangwa se ibikorana n'igihugu cya Isiraheli? Bwa mbere hari ikintu turi buze kumenya. Muraza kwihangana simpere mu mateka y'inkomoko ya Isiraheli nk'igihugu cyangwa nk'ubutaka, kuko nubwo Imana yaburaze Aburahamu nk'umurage bwarutaka busanzwe buriho, birumvikana Aburahamu yatuye ahantu hahari kandi nta gice kiriho Imana yaremye nyuma yo kurema ikindi. Isi yaremewe rimwe iberaho rimwe n'indi nubwo itaturiweho rimwe. Ni ukuvuga ngo sinzi niba turi bubyite gutyo, amarangamutima y'abantu abisobanura uburyo butandukanye, ariko kimwe mugomba kumenya, Aburahamu akurwa muri Uri y'Abakarudaya agahabwa Isiraheli nk'isezerano. Bibiliya imwita sekuru w'abizera. Kuba ari sekuru w'abizera ni igisobanuro cyiza kivuze ngo abizera bose cyangwa abizeye nyuma yo kwizera kwa Aburahamu, nubwo tutizeye Aburahamu, bose bagomba kugirana isano. Amateka y'ibyo bizera cyangwa guhamya kuko bizera ubwo bifite uwabitangije bigomba gutangirira aho ngaho. Niyo mpamvu rimwe na rimwe mushobora kubonamo Aziya intumwa zahakoreye urugendo kuruta izindi. Mujya mukunda kusoma amatorero arindwi yo muri Aziya, aba mu byahishuriwe Yohana. Dukunda kureba ingendo Pawulo yakoreye muri Aziya, hari hafi y'igihugu cya Isiraheli, aho inkomoko y'ibyo twizera ituruka mu buryo bw'umubiri. Hanyuma inkomoko y'ibyo twizera ituruka muri Kristo Yesu, ariko mu buryo bw'umubiri ababwirije bari baturutse mu gihugu cya Isiraheli bagiye hafi yabo. Rero bagiye hafi yabo ariko ubutumwa ntibwagarukira hafi. Abo ba hafi bumvise bwa butumwa nibo babuvanye aho hafi, babwumviye babugeza ku bandi, abandi babugeza ku bandi, kugeza ubwo natwe budushyikiye. Rero kuvugamo Isiraheli ni igihugu cy'amateka y'iyobokamana n'ibindi, uretse ko hari n'ibindi bihugu batashimye ko bandika, ko hari ibitabo byinshi bitagiye muri Bibiliya bifite andi mateka, gusa kuba birimo no kuba bitarimo ntidufite igihombo kuri ibyo. Ahubwo ibyo birimo biravuga iki? Ni ubucunguzi bwa Kristo. Ariyo mpamvu rero dushobora gusanga igihugu cya Isiraheli kigarukwaho cyane
Yesu hari ijambo yavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana gice cya kane abwira umusamariya kazi yaramubwiye ngo mwebwe mwizera ibyo mutazi ngo ariko twebwe twizera ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda urumva niba ariho gakomoka birumvikana ko ari bo bazavugwa cyane ku bantu bizeye akagakiza sinzi niba ngusubije neza haba hari impamvu cyangwa ikintu runaka umuntu yashingira avuga ati byari nkwa ko bihera hano cyangwa se kuba ari ngombwa nuko ariho Kristo yakomotse reka tubifate gutyo first of all Aburahamu imiryango yose Imana ihereye umugisha muri Aburahamu urubyaro rwe Imana irumuhaye nawe nk'umugisha we irangije iravuga ngo amahanga azakomoka kuri we n'ishyanga rinyuba nukuvuga ngo impamvu runaka ibiteye itumye Imana ivuga ngo ni hano dushobora kuyidevelopa ariko tukajya inyuma y'ukuri bwa mbere igitumye bivugwa ko ari hariya n'igitumye amateka agaruka hariya nuko uwo byatangiriyeho ariwe twise sogokuru w'abizera sekuru w'abizera nituvuga ngo ni sekuru w'abizera ni mu buryo bw'umubiri n'uburyo bw'umwuka ko Aburahamu niwe wizeye bimuhwanira no gukiranuka abyara ishyanga ryubaha Imana muri Isaka ubwo niwe wa mbere wari wizeye ntabwo ari we wa mbere wari wizeye hari nabano ariko no urubyaro yabyaye ntabwo ari urwa bizera hari ijambo Imana yabwiye Aburahamu ritandukanye n'iryo Imana yabwiye Nowa ubwo mfasha umuntu abantu bazi mise mvuga Nowa kuko ari wabantu bazi none wabayeho mbere ya Aburahamu yego ariko hari nabandi benshi no Imana imugira n'ikizera baza inkuge eh wa muntu se guko numva rewe warukazi Imana ishimwe. Ari we waruri buranta nta cyabe okay. Kristo Yesu arabaruta. Hanyuma nyuma yuko Yesu abaruta abo ngabo icyo nashakaga kuvuga ni iki. Hari ijambo Imana yabwiye Aburahamu ritandukanye n'iryo yabwiye Nowa. Nowa yabaje inkuge. Ayirokokanamo nabo muryango we. Igiye guhamagara Aburahamu iramubwira ngo va mu gihugu cyaso. Usige inzu yaso. Ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko iryo jambo niryo nashakaga nzaguhindura ubwoko nzaguha umugisha nkugira umugisha nogeze izina ryawe ni ukuvuga ngo nibi muhinduye ubwoko ubwoko bumwitirirwa bufite gakondo bufite aho buvukiye ni ngombwa ngo bajye bibuka uwo baturukaho rero niyo mpamvu twisanga mu gihugu cya Isiraheli kenshi kuko ni inkomoko y'ibyo twizera niho bitangirira ko numurage wasabwa kuri uwabizera noneho natwe ubwo twizera rero turisangamo twabyanga twabyemera twabishaka tutabishaka turisangamo noneho icyo dukwiriye gutandukanya rero ni iki uyu munsi tubarirwa muri Aburahamu binyuze muri Kristo kuko Kristo nawe akomoka mu rubyaro rwa Aburahamu niyo mpamvu ariko uyu munsi ntitwinjirira muri Aburahamu twinjira muri Kristo tukabaranwa nabizera bose n'umuryango wa Aburahamu urimo wabizera ariko kuko bose ntibakizera nkuko bivuze umuntu abikurikiranye neza yasanga n'uwundi Aburahamu ni umuntu Imana yashimye kwizera kwe yego kandi n'uyu munsi kinavuga ngo kukiri valid cyangwa se kwizera kwe kugifite agaciro kwashimye mwe byiteka ryose uyu munsi umuntu wakizerera cyangwa se wakizera Aburahamu wakwizera wagira kwizera nk'uko Aburahamu uko mukanya waruvuze yuko kwizera iyo twizeye Kristo urwo ruhererekane rwose biragenda bikazagira kuri Aburahamu kuko Aburahamu ari we sekuruza w'abizera bose ari we na Kristo ariho yakomotse uyu munsi uravuga ati njyewe amatuje twumva amatoro menshi ntekereza n'amatoro hari nubwo na nibuka amazina yayo usanga afite imyemerere cyane ishingiye mu isezerano rya kera idashaka yitsimbarayeho rwose aho hantu defo cyangwa ikibazo kiba kirimo ni ikihe ko nabo bari mukuri aho hisubeshya rero ntabwo twemerana ko nabo bari mukuri kubera iki Aburahamu yizeye ibirangirira muri inde muri Kristo Yesu. Aburahamu ntiyizeye. Yesu niwe banze ryo kwizera. Ni nawe
ugusohoza. Exactly, ni ku ijambo ry'Imana rivuga. None uwo wizera atizera Kristo Yesu, foundation ye ni iyihe? Na Abraham, sekuruza w'abizera. None se wizera Abraham gute kandi nawe atari yizeraga? Nawe Abraham yarizeraga ariko ntabwo ari we wiyizeraga. Sibyo, ibyo yizeraga rero bisohora muri Kristo Yesu. Niba bisohora muri Kristo Yesu, Yesu niwe banze, ni nawe ugusohoza. Natwe twizere Kristo tudashingiye ku bandi. Imana ntishaka ko twizera intumwa n'abahanuzi. Yego. Ntabwo ishaka ko twizera sogokura Aburahamu. Irashaka ko twizera Kristo. Hanyuma tugafata Aburahamu nk'urugero rwa mbere rw'umwizera wahamijwe agahinduka ubwoko bubyarira Imana ishyanga ryera. Icyo kintu tukigarukeho, agahinduka ubwoko bubyarira Imana ishyanga ryera. Suko Aburahamu ari we wo kwizerwa. Mu maso y'Imana ni uwo kwizerwa kuko ari umwizera. Kuko iki kintu nkivuga simba confusing. Simba kire mu rujijo. Hari umwizerwa hakaba n'umwizera. Umuntu wizeye Imana agera ku rwego nawe Imana imwizera, ikavuga ati nkimwizera nkimuramya cyangwa nkimusenga imugirira icyizere gihamye, ikavuga ngo voilà aho ari yakora ibi, icyo akoze kirejejwe, icyo yakora ni iki, ikakumva muri ubwo buryo. Ko Bibiliya iravuga ngo umuntu nankorera ankurikira, umuntu naza aho ndi Data azamuha icyubahiro. Icyo cyubahiro gihabwa umuntu wahindutse umwizerwa mu maso y'Imana. Ariko si ukuvuga ngo tuba tumwizeyeho ubucunguzi. Ubucunguzi buduhindura kuba ubwoko. Aburahamu yabwizereye mu Mana. Ni iki gituma Aburahamu ari sekuru w'abizera? Abandi ntibitwe batyo, kandi igitambo cyarejeje Aburahamu cyarejeje n'abandi. Ni ukubera iki? Aburahamu ajya gutamba igitambo. Uribuka ko ari we wahawe igitambo n'Imana. Ntabwo yejejwe n'ibitambo by'amaboko ye. Yejejwe n'igitambo giturutse ku Mana mu rwuri rw'Imana. N'uyu munsi ntituzi ngo intama Aburahamu yabonye ku musozi Moriya. Ntituzi ngo yari ivuye mu rwuri rwa nde. Nta n'umuntu widekaraye ngo avuge ngo ndabuze intama. Nta n'umuntu bahuye ayishaka. Yatakaye yatambiwe intama ishushanya Kristo. Izaza itanzwe n'Imana ikarokora abari bageze ku gicaniro, abari bakwiye gupfa. Ikarokora abantu bari bagezwe umushyo, bari ku muriro baboshywe. Ko Isaka yaraboshywe, umushyo wari uhari, umuriro waka, igicaniro gihari, ariko igitambo kidahari. Aburahamu rero yari butambe Isaka. Imana imuha igitambo. Rero ni ukuvuga ngo niwe wabyariye Imana ishyanga ryera muri Aburahamu, kubw'isezerano Imana yari yarasezeranyije nk'uko yabishatse yabigambire. Mbibutse ko mujya muvuga ngo nabateye urujijo, ariko nuko mudashaka kumva. Nyamara mba navuze, Aburahamu ntabwo ari umwisiraheli. Ahubwo umwisiraheli ni Yakobo, umwuzukuru wa Aburahamu. Aburahamu se we yari umuki? Aburahamu yari umukarudaya n'abahindu. N'abanyayindiya, n'abahinde ko muteri. N'abahinde? Yes. Mesopotami baratatanye babamo benshi, ariko aturuka muri Indiya. Sibyo. Nimvuga rero ngo Aburahamu si umwisiraheli, munyumve. Uwitwa Isiraheli ni Yakobo, abyawe na Isaka. Isaka ni ubyawe na Aburahamu. Ni ukuvuga ngo ubwo bwoko mwitirira kwizera, ntabwo ariko kwizera si ukwabo. Exactement, kubaye ukwabo kuko guturuka mu maraso yabo muri Aburahamu. Ariko ntabwo mwizera bije mu maraso, ntabwo biri muri DNA, bije mu myemerere. Abemeye ukwemera kwa Aburahamu babyarwa na Aburahamu nibo biswe abana ba Aburahamu. Nicyo Bibiliya ivuga ngo namwe muzamubaye abana ba Aburahamu nyakuri. Na Yesu yagiye akoresha ayo magambo, aravuga ngo iyo muba abana ba Aburahamu muba mwizeye ibyo mbabwira, kuko Aburahamu yizera. Ukira aho ngaho hari akantu ucometse ngo kwizera si biva muri DNA cyangwa se ntibihererekanwa mu maraso,
ariko y'Imana itanze isezerano. Isezerano ishobora no gukurikirana ibisekuru. Biba bishatse kuvuga iki niba nta kantu k'amaraso karimo. Uwo ni umugisha w'isezerano. Umugisha w'isezerano ntabwo ari ukwizera. Ahubwo ni imigisha Imana iha abizera. Kwizera buri muntu abigiramo uruhare. Niyo mpamvu ushobora gusanga njyewe nizera kandi kwa sogokuru nta mwizera wari uhari. Ariko urubyaro rwawe Imana ikavuga ati evangelist abantu bazagukomokaho cyangwa urubyaro rwawe ruzampisha icyuho cyangwa ni icyo gihe icyo kintu babishaka batabishaka icyo gihe mu migambi y'Imana izampa urubyaro ruyitunganiye kuko ariyo yabigambiriye ariko si ibintu bihoraho. Ntago pasteur abyara pasteur. Umukristo ntabyara umukristo ndabizi uri umuganga Bob. Ntabwo wari waterura uruhinja rw'urukirisito. Ukavuga ngo uru ni urukirisito kuko rubyawe n'umukristo ni uruhinja rurira nk'impinja zindi ruvuka rusa nk'izindi rwambaye ubusa korodoro milikari rutunga munda n'imwe uko ruri nyine rucometse ruri connecte na nyina nuko mwatwishe nyine ko abana bose tuvuka nyine twese tuvuka turi abamarayika nyine ntabwo ari njye wabikubwiye none se ushaka kubihindura njyewe se abana kuri iki kiganiro uyu munsi uko kuri bizeye imyaka yose amaze ku isi guhinduke none se wageze ngo utwana twose se utwo barayika utwana twose n'utwo urahiriwe nyine murahiriwe arakujyana muri rimbo murahiriwe oya iryo jambo ryo burizigamye ariko murahiriwe ubwo mubyara abamarayika mwebwe ubwo muri bande ariko ubwo urinde wo kubyara marayika Sawa? None se nyine wowe uriyize niba wabyara marayika niba intanga yawe yabyara marayika urabizi ko ari byo cyangwa atari byo rega mujye mureka ibintu bya murare none se uyu mwana uvutse ku munsi wa mbere ni iki kimukuyeho ubumarayika kimukuyeho none se ubundi kimugeze marayika cyo ni iki nuko none se do you know means marayi marayika n'utumwa uwo mwana reka tubyite umwere reka tubyite umwere wena dukoresha ikinyarwanda ibyo byo ndabyemeye uyu mwana si umuziranenge si umwere si umutagatifu umuziranenge mu buryo buri spiritual no mu buryo buri spiritual dukurikiye bo bibiri itubwira abadamu babiri na Kristo yamwise Adamu Adamu bisobanura umuntu hanyuma Bibiliya na Yesu yamwise umwana w'umuntu ku ruhande rumwe yaravuze ngo mbese ubwo umwana w'umuntu azagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi yavugaga ndetse yavugaga Kristo ubwo na Adamu nawe n'umwana w'umuntu hanyuma Yesu n'umwana wa Adamu n'umuntu Kristo Bibiliya iravuga ngo Adamu wa mbere yabaye inyoko y'urupfu Adamu wa kabiri ahinduka ubugingo buzima uko umwe yokoje abantu urupfu niko uwa kabiri yokoje abantu ubugingo ni ukuvuga ngo dukirira muri Kristo Yesu ahubwo imyemerere yacu kwizera kwa kwemera navuze bigatuma tuguma mu byo tugomba kwizera cyangwa tukava mu byo tutemera niho njya mbabwirira nti kuyoba no kuyoboka utayobye Satani ntuyoboka Imana utanayobye Imana ntuyoboka Satani niyo mpamvu mbasengeye kugira ngo ibyo mwemera bikomoka mu myemerere yanyu nyine Kristo afungura ubwenge bwanyu Pawulo yabisengeye abayefeso arababwira ngo amaso yanyu ahweze mumenye Kristo ndabasabira iteka igice cya gatatu abayefeso kugira ngo muhishurirwe urukundo rw'Imana urwariro ni cyifuzo gikomeye cyane cyeze umuntu wese abakwiye kugira yego no gusengera umuntu wese ushaka guhishurirwa Imana agomba gufata Kristo nk'urugero rw'Imana niwe kataloge y'ubumana niwe miterere y'ubumana niwe mitekereza y'ubumana niwe myitwarire y'ubumana Imana ibaho umugisha kiriya kintu wagikuye kwenda sinzi ko wenda turi buze kukigo kuko ikibazo nakubajije mfite icyo nshaka kuza kubaza nyuma nagikwepye cyaziriya mpinja wagikwepye nyine nari nzi ko nagusubije wenda hari abandi bari kubyumva ntabwo uruhinja si marayika icyo abantu bita marayika ni umuziranenge kandi njye namwe ntitubyemeranwa
uriya mwana se ko amaze kuvuga ko mu byisone ko amaze kuvuga ko yakijwe cyaha cy'Adamu none kigiye kumwanduza niki none se wowe ukijijwe oya wowe tuvuge wowe utanduye kubutanduye ukaba wejejwe ufite ubugingo bikugize marayika erega izi ngero tugenda dutanga dufata ikintu tukagisanisha n'ikindi nizo zikura zikabyara urujijo rw'ubuyobe mwiyobokamana niyo mpamvu ntemera ko uyu mwanya nta muntu bamarayika atuye inaha ni nk'abavuga ngo ijuru rito ni ikishushanye ni rito ariko siryo tujyamo siryo dusiganirwamo ni ikigereranyo ijuru rito ubwo waufite n'ubushobozi bwo gusobanurira ikuru none ry'ukora imeze ni ikigereranyo ariko ntabwo ariko kuri nituvuga ngo ni ijuru rito wundi ahitwa ijuru tuvuge ko ari ibyishimo ariko se koko nkuko mubizi urugo rwiza rubamwe ibyishimo byinshi ariko ntibihoraho ntago byahoraho ntago byahoraho kuko hari n'abantu bibwira sinzi ubunjanya handi hari abantu bibwira ngo babana n'umugore bobo ntago ubana n'umugore umugore akubamo nawe umubamo niyo mpamvu yadahari utekereza ngo ariho nicyo gisobanuro bajya bavuga ngo turi umubiri umwe intekerezo zirivanga gatekereza muri wowe ugatekereza muri we mugahuriza hamwe ibyo mukora abantu rero nibafata urugo nkaho urugo cyangwa icyumba cy'urugo ari icyumba cyo mu nzu urugo ruba rusenyutse ubundi icyumba cy'urugo ni imbere mu wo mubana kuko iyo yasohotse hanze babyita kuguca inyuma ariko ntiyabikoreye mu nzu yawe yaguciye inyuma agiye heze reka aho marenge si ibyo turi kuganira yego yego noneho izo ngero tugenda dutanga nibyo bigereranyo bigenda bikorwa nibyo bigereranyo bi confusing abantu kuko imitekerereze yawe uri kubyumva none aha siyo yanjye uri kubivuga iyo rero imitekerereze idahurije kuri icyo kintu niho dutangira kugenda dusenya ngero tugasenyeramo nibyo twizeraga niyo mpamvu ikintu kigomba kubukokira nta mubiri ubyara marayika marayika ni kiremwa cy'umwuka gishobora kubaho umubiri wapfuye cyo ndacyemera cyangwa kikabaho umubiri wahinduka ariko ugifite umubiri wa Bob ugifite umubiri wa Anicet na Jane nta marayika ukurimo none ubaye marayika ntukeneye umwuka w'Imana ngo akuyobore kuko wowe urayobotse yego none kuki dukeneye umwuka wera ubaye marayika ntiwari ukeneye igitambo kuki dutambiwe se bibiri ivuze iki mwebwe ubwanyu murezwe sibyo imana y'amahoro ibeze rwose siko bibiri ivuga mwebwe ubwanyu umubiri wanyu ubugingo n'umwuka wanyu ya mitekerereze yo muri twe none se ubwo ubaye marayika ute uri gusabirwa kwezwa murakoze reka ngere ku cyo nari nashatse kubaza wenda mbere yuko tuza kugisasira no kugishakira inyito na introduction muri iyi minsi mu matora atandukanye n'amadini hari ikintu cyeze kandi ubona ko kigenda kirushaho gufata imizi kandi ngende no ku bindi bihugu mbonaho cyaramaze gufata indi ntera nabashe ku kintu cya Abraham ati ndamutse nizeye umuntu wizeye nkuko abazi Abraham yizeye Kristo cyangwa se yizeye Imana uyu munsi umushumba cyangwa se umukristo wamaze kucyumva utangiye kugira ubwoba oya ntabwo ngize ubwoba ahubwo ntinye cyo warugendere yumbaze cyo wambajije umukristo aramutse abonye umushumba we urwego yagezeho mu myizerere n'imikorere ye kavuga ati ni ukuri pe nubwo utari Kristo ariko umbere urugero rwiza rwa Kristo nkuko wavuze yuko Abrahamu nawe ari ntabwo ari urugero rwiza rwa Kristo ahubwo urugero rwiza muri Kristo nta kibazo urugero rwiza muri Kristo none akaba ahubwo rwose muri we yumva yirundumuriye muri wa mushumba muri wa mupasteri muri wa mwevangelist akavuga ati aho wajya ni nka bya bindi bya rusi na ntuza ati imana yawe izabi yange uri na dadi ikibazo kiri muri iyo myizere niyo myemerere niki ikibazo gihari ni kimwe nuko umuntu ashobora kwizera akemerera mu muntu ibyiza n'ibibi bye
ariko noneho duta uyu munsi our role model wacu umuntu wo kwigiraho ni Kristo Yesu a reka mbabwire ibi bintu si bibi ariko nabwo ni bibi gusa si bibi cyane ubundi abantu b'Imana bizererwamo Imana ariko sibo bizerwa nk'Imana iki kintu kirasobanutse bizererwamo Imana ariko sibo bizerwa nk'Imana niba atari bo bizerwa nk'Imana icyo nshaka kuvuga ni iki izera Imana yo muri wa muntu wemeye ko akora iby'Imana ariko ntiwizere wa muntu ko ari Imana yawe nutamwizera nk'Imana yawe nagwa uzamubera urufatiro kuko uzaba ugisigaranye Imana ariko numwizera nk'Imana yawe nagwa zakugusha kuko niwe wegamiye kandi benshi birirwa munsi bavuga ati naka yarangushe pasteur wanjye arangushe reka igikorwa na benshi ntigisobanuye ko ariko kuri none se ubwo bivuze ko yaramugize Imana ye reka tureke uwagushije undi uwaguye yarafashe kuki urufatiro rwawe urufatiro nose ubwo urumva urwo rufatiro ari ruzima nababwiye ngo Kristo kandi pasteur nawe nari nzi ko afashe kuri Yesu nawe afashe kuri Kristo noneho rero wifata kuri pasteur fataho pasteur nawe afashe sibyo njya nkunda kuganira n'abantu ngatorera ngatera amabrage hari abantu bajye bambwira ngo nibagera mu ijuru bazareba Mose njya nkunda kwasetsa nkabwira nti nta mwanya nzabibonera nge nzarebaho Mose azaba ari kureba na Mose afite hazaba areba ngo nzahobera ngo Eliya ngo mpobere Eliya wese azaba ari guhoberana kuki twumva agakiza gakwiriye kugira urufatiro ku ntumwa zakatubwirije niyo mpamvu nzareba Paulo Paulo wazaba rebande nose kuki utumva utarebaho Paulo ari kureba niba wumva uzafata Yohana mu kiganza wafashaho ikiganza cya Yohana nacyo kizaba gifasha rega agakiza kari oriente kuri Kristo Yesu kwita umuntu dadi ntacyo bitwaye hari abantu tubyaza ubutumwa bwiza bakumva nyine turababyaye ariko ntitubabyara nkatwe ntabwo ari twe babyeyi ba ya nkubu gene nyina kwise dadi ntacyo exacte mako gene gene afite ibyo afite ibyamuvutsemo afite amasoko muri we afite imigezi itemba iturutse mu isoko yo muri Anicet yo muri Anicet iri muri Kristo gene ntabwo ari kunywa amazi yo muri nge ari kunywa yo muri Kristo yuzuye muri nge biroroshye guhambuka umutima akizerera muri nge ariko atizeye nge noneho akangira uwumumaro we muri Kristo Yesu ariko mu by'ukuri sindi Yesu icyo cyo si ubuyobe ubuyobe nuko yangira Kristo noneho agafata byose byanjye mugundire byose bya Kristo ariko ntimufate byose by'abashumba nafata byose byanjye hazazamo n'ingeso n'imiterere hazemo kamere n'ibikorere aho nacogo yacogore kandi nafata Kristo wo muri nge azaba upgraded nawe muri we Kristo wo muri we azakura azaganza ariko buriya nayo nahanitse buretse gato naganza igihe nge naguye nzasubira gushaka jene ufite Yesu kuko afite Yesu nge nahirimye ikibazo ahantu kiri tugomba no gushakira umuti ntekereza ari wari uburyo twigishijwe n'uburyo mwebwe mwatwiyeretse mwatwiyeretse pardon ntabwo ndi umuvugizi w'abashumba n'abavuga gutuma uyu munsi ndi kuvugana nawe urakoze noneho uburyo nge nakwiyeretse uburyo kugira ngo twe kubigeneraliza ntabwo njyewe ngomba kwambara umubiri w'umuntu kandi wa Kristo hari ngo ubuhagije nta nubwo nshaka ngo mushyireho ingeso z'abandi sinshaka ngo n'abandi mubahe izabo ahubwo avuga ngo mu bantu nabonye bameze batya noneho nange uze kuvuga ngo mu buryo wanyeretsemo n'ubu kugira ngo utaza kunyambika uruhu rutari urwanjye watwiyeretse ubwo ndimo ndabariza abantu ashaka kuba barakubonye uko yego nk'umunyembaraga nk'umuntu rwose ushaka no kuba atacogora ejo bundi nkabona uracogora icyo gihe ninshogora kandi narabonye wa muntu na wa muntu wa munise dadi wa muntu nyine uvuga ngo
ibintu nawe wabimbyaje nawe wabinyigishije niki none ni gute ntacogora yacuguye kandi rewe nabivomye yamazi wavuze yavuye kuri Kristo akamuzura kariwe navomye nayo muri wowe azabamenetse se eh nuro cyuko agakiza kawe katari kuri Kristo kari ku muntu wakwigishije Yesu ubwo byobe se ububuje kuri Paulo na Barinaba byarabaye na Apollo ngo turaba turaba Apollo turaba Barinaba turaba Paulo Paulo aravuga ngo ya haruwaje aratera imbuto undaravomerera ariko hari nuwamejeje ari na uzazisarura ni Imana natwe mudufate nka bene so muri Kristo ntabwo turi baso muri Kristo kuko ni muri ba data muri Kristo ntabwo turi baso muri Kristo ubwo ndo fite ba data benshi Imana ni data wa twese umwe mu buryo bw'umwuka nshobora kukurera kuko umuntu urera ashobora kurera uwatabyaye ntufite umu exactly icyo nicyo eh tugira abakozi badufasha kurera abana dufite abarezi cyane mu mashuri ariko ntabwo ari ababyaye abo bari kurera turera umuntu ari uko yavutse noneho umuntu ashobora kugira uruhare mu ivuka ryawe mu buryo bw'agakiza ariko kandi uru ruhare ngize n'ubutumwa nguhaye ntabwo nguhaye ubuzima bwanjye nguhaye ubutumwa nk'ubuzima nanjye nakiriye ubwo buzima nakiriye bukugize uwo ndiwe muri Kristo nawe ubaye uwuriwe muri Kristo noneho ukeneye kopiyanje ntabwo ubaye kopiyanje ahubwo ubaye copy paste ya Kristo hari abantu bagenda ari aba Yesu ari aba Yesu cyangwa aba Kristo n'ubundi ari aba Kristo nyine n'umu Kristo identité yaba identification ye ni Kristo imikorere ni Kristo imivugire ni Kristo agenda atyo bene uyu muntu bibiliya iravuga ngo ubwo butunzi tubutwaye mu rwabya rw'ibumba ko Paulo yavuze nshobora gucumura nagwa ibi ngibi mwirirwa mureba kuri social media ukabona ni set yavuze ngo numutagatifu mbere ya kamera se narindi gukora iki icyo urakizi iga wemere wizera ibyo nakubwirije kuri binyuze mu ijambo ry'Imana ukurikije n'icyo wasomye n'icyo wemera nuko umwuka gushoboje ariko wishaka kubanje iyi ni social media abantu batumenya bitewe n'uburyo twabiyeretse ariko tutari abiyereka dufite ukundi duteye ubusaba abantu barumvisera singombwa ngo bumva ahubwo wowe erega nta muntu uri kumvira undi ahubwo wowe urumvishe nta muntu wumvira undi muri ibi bintu byo kwizera urumva ngembaye numvise nshobora kutagira amakenga no kudatekereza kubariza undi muntu uri kundi iyi ni mistake Bob tugira abakristo kuko urumva ngewe hano ndijwe rya rubanda ndijwe ry'umuntu uri kutwa mu bijyanye n'ubutumwa bwiza niwambara ishusho y'umunyamakuru umunwa wawe uzabyibuha ugire byinshi uvuga ariko ubugingo ntibuzahinduka ngo bugire byinshi bubu muri gospel murekeraho kuba abanyamakuru bazi icyo udasobanukiwe cyangwa ubazi icyo abandi bakubajije ariko nawe ukuremo ibindi ibi bintu ntabwo turi kubivuga nk'itangazamakuru iri ni itangazabutumwa bwiza bwa Kristo buhindura ntabwo turi kumenyesha abantu ngo bamenye ibyabaye turi kubabwira ngo bahinduke ibyo turi kuvuga ubwo abanyamakuru bose tuba bavuga butumwa bo mwiyobokamana no kuba umunyamakuru utari umuvuga butumwa ukabaza ku nkuru z'ubutumwa bwa Kristo ukanavuga ku nkuru z'ubutumwa bwa Kristo ibyo nabyo muzabizira kuvuga ikintu kitaguhinduye ukemeza abantu ikintu utemera ubwo n'uburyarya bw'abafarisayo nyine ni ugukoreza abantu umutwaro wowe utakozaho n'umutwe w'urutoki ariko bamenyesheje ukuri ntabwo twabamenyesheje ngo bamenye twabamenyesheje ngo bahinduke hanyuma rero nuba ikiraro cyambutse abantu kibavana mu karere ka Kamonyi kibageza mu Kanyarugenge ukaga muri ikiraro igihe Nyarugenge na Kamonyi bitazaba bikiri kumwe bizatandukana ikiraro nacyo kizasenyuka ntacyo kizaba kimaze icyo gihe ubumeze nk'igikwa cyuriza umufunda kubaka inzu
ariko ku munsi wo gutaha inzu igikoba kakijugunye ni ngombwa ngo ibi bintu bya Kristo tubibemo tudafite umuntu tubibereyemo tubibemo kuko biturimo njewe njya nkunda kubibabwira nta muntu hano nta muntu hano wumvira undi buri muntu ari yumvira niyo mpamvu hari n'umuntu mbaza nkumva ariko nkumva muri we ntarabaho ahubwo muri we harimo abandi nkamwa ntibanzukira abandi nuba wowe umbaza abari wowe tuganira ngo nyine ngo abantu baravuga no wowe ubivuga gute ngo nyine ngo abantu bazi ngo oya wowe ubizi gute ni hamwe uje usanga comment ari abantu babinyandikira bene wose njya musubiza umuntu umbwira ngo Imana iguhe umugisha umuntu umbwira ngo Imana izaguhe ubugingo izaguhe ubugingo yego eh ubu bugiye kubonera muri nyuma y'iyo comment exactly noneho nyumva kandi n'umuntu hari umuntu wanyohereza message ku munsi wa Pentecôte arambwira ngo umwuka wera w'Imana kumanukire mwuka w'Imana nyuma y'iyo message akumanukire exactly ni nyuma y'iyo message nyine nyuma y'uko akimara kubyandika eske ako umuntu abakomeye abayifite n'icyizere gikomeye cyane umwuka twakiriye ahinyuwe n'imisi tugezemo ku buryo uwo munsi aribwo mumbwira ngo umwuka kuzure nta mwuka unsanzwemo kabiri narabibabwiye mubera abantu umugisha kuruta uko mubasabira umugisha wowe uri kunsabira Imana iguhe umugisha none se wowe uransabira umugisha ntarya kuwugira ni igisobanuro cy'uko nana wubonye waba imbogamizi yawe wowe uransabira umugisha uwo ufite tutawusangira ni igisobanuro cy'uko nana wubonye waba imbogamizi yawe dusangira uwo mfite dusangira uwo ufite nkukwifurize ari uko twawusheyarinze ikindi ngo Imana izaguha ijuru ntabwo ndihabwa nubwo murisabye ahubwo ukimara kumva ibyo mvuze bikagukoraho wowe urumva urifite rekeraho kuri insabira ntabwo ijuru tuzarihabwa n'uko abantu bari dusabiye tuzarihabwa n'uko twarinze ibyo kwizera ngo njya ngusengera ngo uzagira iherezo ryiza iherezo ry'ikize icyo mwita iherezo urupfu ni iki kizaba gishize rwawe nyine uzabe ukiri mu mavuta wowe nyerera imbuto aho kunsabira iherezo ryiza irinde kumbera ikigusha ntumbere igisitaza noneho urebe ko nzabona ibingusha bitaturutse muri wowe ese ubundi bitugusha byava hehe bitavuye muri mwe wowe irinde kumbera ikigusha urekera iherezo nditegereza naho umbere ikigusha ngo uzagira iherezo ryiza mwene data uba amahoro kandi yakubujije ya yambujije atampaye amahoro wowe yame urebe ko amahoro nyabura wiyansabira yame urebe ko nya hari kuza abantu badusabira umugisha babitse umugisha wacu mwaduhaye umugisha wa muduhe umugisha mubi oya nahubwiza uko ni kandi umugisha mubi kimara gusohoka hano muri comment muri comments cyangwa muri commentaire ndabizi ko nari mvuga ati mutumije Imana iguhe umugisha urahamagara nawumpe nampuwanjye abitse ubwo ari ugusabira wenda ashaka kuba atari yawe utunga hari umugisha tubonera mu bantu akaba n'umugisha wo mu gakiza imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu narayihawe nayihawe mu gihe nihannye ibyaha imbere y'umukiza Yesu iyo ngiyo puentre uyihabwa mu gihe wihannye ibyaha imbere y'umukiza Yesu hakaba n'umugisha Imana inyuza mu bantu muri kudusabira uwuhe muri kudusabira uwo Imana inyuza mu bantu cyangwa uwinyuza mu gakiza umugakiza kandi ufite warawuhawe urakoze wo mugakiza narawuhawe uwo inyuza mu bantu zuvuze ngo Imana iguhe umugisha ubwo uri kuvuga uri mu biganza byande ubwo uri kunsabira umugisha uri mu biganza byande kandi ari wowe wumva nk'ukwiriye uzi n'uri kunsabira uzi n'icyo wise umugisha uri kunsabira ahubwo si ubwe byiza ntiyajya byatura no mu mazina kavuga ati wende koroheje ari igihe umuntu yumva ngo nta mugisha wawe afite kuko adafite ibigaragara ariko hari umuntu ukubera umugisha akakubera inshuti nziza
mbera umugisha umpesha umugisha kandi n'igisobanuro cy'umugisha nuko tuburyaho ibi mutubeshya ngo mufite umugisha tutarawuryaho tubwiwe n'iki se niba ariwe ku mugisha usangirwa ubundi byo mwabitse koko ni umugisha ku mugisha usangirwa koko ibyo mutemera gusangira n'abantu koko niwo murakoze ikigano ndamutse nongeye ikindi kintu nshaka kubaza gishobora kuzafata mu masaha abiri nyamira tugisoreze minota 40 n'ingahe ubwo mbese tugiserezaho kigejeje kuko ikibazo nenda kubaza kijya gushamikira kuki twatangiriyeho icyo ne navuze ko tuze ubwano cy'umugisha w'igihugu ariko byahita biba indisije ishobora kuzafata undi mwanya ahubwo tuharikira abantu yuko ikiganiro cya kabiri cyangwa se wenda bitewe n'icyo muzabanza cyangwa n'icyo umuntu wese tuzabanza gishobora kuba icya mbere cyangwa icya kabiri ariko nicyo gikurikiyeho unyemere tubikore dutyo kuko ndivuze ko tuza kuvuga noneho twavuze ku mugisha wa Abraham tuvuga uburyo Isiraheli yagiriwe umugisha nawe mahirwe kuba ariwo iba isoko y'iyo myizere nuko kwizera ko twavugaga ariko noneho hari n'ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ubushize twanabinyuze hejuru bakunda kwibaza ati kubera iki bisa nkaho tuvuze kuri biriya tukanabitindaho bigasa nkaho bigiye kutwibagiza iby'iwacu bikatwibagiza n'abo turi ariko abantu kuba twavuze rimwe na kabiri ntabwo twibagiye ko gatatu na kane bibaho oya icyo cyariko n'ukuri no not true no ntabwo ari ibyo none se ubu ngubu ushobora zose wigishije cyangwa se n'iyi minsi umaze wigisha cyangwa nahe hose wavuze ubutumwa bwiza ni ryari wagarutse uhuza ibintu byahariya unabihuze n'ibintu byahari none se ubu ni muri mipaka y'ibihugu nyicomekanye hari ibintu mugomba kumenya amateka y'iwanyu muri kudusaba kumenya n'ayahe n'ayabasinga n'abanyiginya n'ayaba gesera n'abega n'ayabakono n'ababanda n'ayabagogwe amateka mushaka ko tumenya tukavuga n'ayahe icyo mwita amateka nayo ngayo uri kuvuga abisiraheli niba uvuga imana y'abisiraheli se imana y'abanyarwanda yo iri kuyisiga he ese kuki ese ubundi bobo imana y'abanyarwanda ni iyihe ko naba babitubwira nabo batayize ntago bayigishijwe none se gihanga dufatiraho sibyo gihanga dufatiraho iryo zina ubwaryo muzi iminezi ya gihanga ko mutubwira amateka ubundi n'amateka y'iwanyu murayagoreka nituyavuga uko ari tuzarwana namwe kuko namwe mwayagoretse ku bushake niyo mpamvu tuyaceceka kuko nta mukiru yarimo ntabwo akiza sibyo gihanga urumva mwiki guhanga yahanga igihugu ariko ntabwo yahanze isi sibyo yaba inkomoko y'abatuye ariko siwe muremyi wabahatuye ubu nituvuga imana muhite mudukurura mutwegeze ku muntu ese abahe yarasinziriye uko bisa kose yagize ate yarapfuye okay niba yarasinziriye mutegereze tuvuga amateka yakangutse kuko ya kristo tuvuga nawe yarazutse nawe yatazuka ntituba tuyavuga nababwiriza iki ariko uyu munsi hari abantu bakivuga kandi batarigeze bakanguka bande bakigira bate basize imirimo ikanuye imirimo yabo iri maso imirimo yabo iri maso kandi kangura abandi icyo mwita amateka yanyu ni ibihe tuvuga amateka y'abega tuyahuze n'ibikeri tuvuga y'abasinga tuyahuze ibyo mushaka tuvuga y'abacyaba tuyahuze n'ingwe tugende duhuza ibyo bintu niyo mateka mushaka ko tuvuga dufate ryangombe ryaba bingabanyunda none se mbere nubwo wenda uri kubisimbuka niki iyo cyane nk'izi nyigisho akenshi wenda ntago ari ikiganiro nashaka ko tuganira navuze ko tuza kubiganiraho nyuma ariko icyo nashaka kuza ko none tuza gukomozaho twari gukomoza ku kintu cyitwa karande kuko nta kandi nagira karande y'abisiraheli
ngira karande bitewe naho navuke n'igiseko bicaye n'iki byose niba ubyemera ko ibaho niwe wuzi ko ntayo wagira ubyemera ko ihari wowe uzi ko nta karande ya Bisiraheli wagira ariko abashumba bafite ubwenge nabo ntabwo mvuga abashumba bafite mikoro yo guhagarara bafite ubwenge bazi ko bagira karande ya rewe ubwo nayo murayimbaza oya karande ya Bisiraheli uzi karande ya rewe Imana yabujije Mose kumuha gakondo uretse abari kubimenya uyu munsi bashyize amaboko hariya bakabi b'imbuto zikaberera bagakora abashumba bari abantu bagenza ikirenge inkweto ihengamye mwenda ucitse mwatwambikiye mu ruhame niyo mpamvu njye mabwira ko nta muntu wangurira umwambaro ngo nkwambare hari n'uwambwiye ngo azangurira ngo utuntu sinzi uburyo yatwise ngo kuko ngo abona ngo ibi bikote nambara muri iyo rangaje noneho ntabwo baragera ku rwego rwo kwambika abantu b'Imana mubanze mwiyambike ni muba abantu bambaye none se abashumba bambikoga bate ni mu ruhame nyumva uyu munsi hari abashumba bari gusaza badafite n'urwara rwo kwishima barakoreye Imana bakirinda bagakiranuka kabiri karande yarewe muri abo bantu mvuze ni iyihe nahibindi wabireka mana ukamindura igikoresho cyawe none maze ukazamperezo ntacyo byiza ati ntacyo bitwaye duhere kuri wowe ibindi imana ibireke guteganyiriza herezo herezo genda ryize ndarifite ahubwo ni none ibindi byihorere ibimpe none se uzi ibindi yarabiretse kwande mu muryango wa rewe yabwiye Mose ngo ntuzabahe gakondo baje batungwa nibyo kugicaniro gusa yari ukubima ibindi ngo karande ibi bintu rero abantu babamo ntabwo tubigisha ibyo gusa kuko ntabwo hari mu mukiro wanyu twebwe twibanda ku bugingo kugira ngo nimumenye Kristo ukuri aba bature n'ibindi mutaramenye ariko suko ibindi tutabizi si nuko iyo mateka Bobo niba ari umuntu z'amateka y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndayazi murashaka tuvuge se aya babande baruganzo baturuka karagwe tuvuge abaya rwabugiri agwa kwijwe hari n'abantu batazi ngo yishwe n'iki batabizi yararozwe ariko yicwa n'uruheri icyo biti urududura tuvuge yakavuna wavunye umuheto n'umwamba akavuga ngo inka zizahera ishyanga nk'uko izanjye nzitayeyo agasiga avumye igihugu inkwana se ryagera ibaho nuko umuvumu uri gukurikirana abantu bamwe na bamwe ari igihango bishe tuvuga inkomoko y'imiryango se y'abanyiginya abakono aba iki nabake tuvuga ukomoka nuko yashyingiranaga nuko yimikaga icyo mushaka ubundi tuvuga nk'amateka n'iki twebwe rero noneho mbakurira inzira ku murima umurima wanyu muwushyireho inzira inyura muri iyo mitekerereze ariko umurima wanyu uhinzwe n'imbuto z'ubugingo nahamagariwe ubutumwa bwiza bwa Kristo habwo nahamagariwe amateka y'iwanyu muyasure muyabaze n'abayashinzwe umunsi uzaturi kuganira kuri icyo kiganiro ariko tugaruka no kuri karande niki uzabyemera njya mu mateka y'iwanyu murayandusha ahubwo muzayakizwe niba adakishijwe uzabisobanura mu buryo utazabihuza utazakina kubihuza simbize tuzabimenya turi kubivuga Imana ibahe umugisha nimumenye Kristo niwe mucunguzi murabizi ko nasogokuru duhuje yadusizaho twavumiwe cyangwa turaga n'urubanza cyangwa dusiga mu nzigo ariko Kristo yadusize nta nzika dusiga mu mbabazi niyo mpamvu tumuvuga kuruta uko navuga ncogoza cyangwa amusinga nabiruta uko navuga abakirwa cyangwa abanyiginya n'abande Imana ibahe umugisha reka tugushimire cyane ku mwanya mwiza n'ikiganiro cyiza ubwo ikiganiro twabasezeranyaga mwumve ko birangiye uko ikindi gihe tuzatwaganiye ku kintu cya karande na deliverance mane bwo mugisha cyo kiganiraho sinzi nabi zakina kugitegura ariko njewe niyo wakuraho iki ngiki kikaba session 1 tukaganira Imana yarabiduhamagariye kandi twarabisigiwe si ibintu tujya kwikabakaba ni ibintu biri muri twa reka dusoze n'isengesho Imana ibahe umugisha ariko gatoya ntarasoza murekeraho kubaka urufatiro rw'ibyo mwizera ku bantu nabo bizera uwo mukuriye kwizera bashumba ba potre mu rwego runaka urimo nkubahiye Imana ikwemerera kuyikorera mu izina ryayo ariko kandi reka nkubwire ngo ntabwo ari wowe ubyarira Imana
uvuga iby'umwuka umwuka akabyara b'Imana Imana ikaba guha ngo barera ariko ntubabyara ntabwo uri se w'abantu kuko ni Imana ni data wa twese nkunda kubivuga muri uru rugori nta mushumburu ubamo nk'uturagira umushumburu ubamo nk'uturagiye ni Kristo naho uwitwa umushumba na apotre nawe ni intama mu rugori rwa Kristo rero ni muce bugufi tungane kuko umunsi mwacunguwe niwe twacunguwe maraso yabejeje niyo yatwejeje imbaraga mwahawe nizo twahawe n'umwuka mwuzuye niwo twuzuye ntabwo twuzuye umwuka usagutse kurimo twese twuzuye umwuka wo muri Kristo Yesu niyo mpamvu dukwiriye kubahira Imana rimwe kandi tukubahana mu muhamagaro umwe noneho abakristo urufatiro rwanyu niriwe kuri Kristo mwigire kubashumba banyu kandi mububahe kumwita dadi nta kibazo ariko ndabizi ko nta muntu n'umwe mu bantu bagushumbye wari waterenda y'umwuka ngo havuke umuntu w'umwuka niba rero tubyarwa na Kristo turaba Kristo mana turagushimiye tuguha icyubahiro kuri Imana yacu waraduhamagaye ngo tubijwe rikangura kandi ni wowe ubwawe wadutumye aha kuri Nkundagospel buri muntu wese uhari ufite icyahungukira tumwatuyeho kuhabera umugisha umuntu uri kwijwe ry'umukanguzi uhari ufite cyahungukira tumwatuye kumubera kuhabera umugisha kugira ngo natwe tubabere umugisha muri Kristo Yesu ibiganza byabo tubishyizemo imbuto turabasengiye kugira ngo gukora kw'Imana bigaragare kuri bo uwunamye umwunamure waguye umubyutse wapfuye umuzure abariho bakomeze kandi barindira ubugingo n'ubuzima ni izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tubisenze twizeye none n'iteka ryose amen.